N'ijana si 100. Ntabwo pe mu mujyi murabona 100, uzi ukuntu ari rinini mwana. Oya, iraryoshye, iraryoshye buriya. Maze muje rero, muje bayimaze izi mikino ifite Bimwe byanze. No, no. Ntagende atiheshye. Natwe abana dukunda zirimo comedy. Bakigegera noneho zidashima sha, nabazana imineke sha, ndabona bagiye kuyimara ariko umenya iryoshye. Ako sha, nanjye ndi umurezi, uzi gucuruza ikintu ntukiryeho mwana. Nanjye wanyuma ndawurya sha, ariko njye ntabwo nanahenda umuneke umwe 100, kandi mu mujyi bacuruza umuneke umwe 500. Ariko iyi ngiyi iraje ishire mwana sha, ndetse no kwinywera n'akantu. Rwagakoco. Oh, Bimeze bite? sha, bimeze neza boss. Kadufatanye kabisa. Kabisa yashije, dore yashije ahubwo si uburyo Nangahe? iryoshye, ni 100 ryonyine, uzi uburyo iryoshye. Uri guhenda mwa. Oya. Shamani hano ko ufite desa wayangiye. Wicaye bose ahubwo na Nkure hano turi. Dore tujya dukureho sha, iraryoshye sha, menya ni isukari sha, iraryoshye kabisa. Kamwe ndakarya kandi ndagashyira umwana. Ii. Sawa, urakoze man. Sawa, turi kumwe. Mayi, uramenye ako kantu ni kabi. Mbega inzara iri hano mu nzu we! Yesu! Inzara mwana imeze nabi mwana. Ahubwo mwana, sinzi ko mu mujyi haba inzara. Ntabwo mwana we, reba wowe uranabyibushye mwana, usigewe inzara imeze nabi mirambagagura. Ndabyibushye se wakireziwe njya nakuziritse. Oya, wanzitse wowe mwana, wemenye ujye unyibeta mwana, urwega ahantu ujya kujya. Wowe uranyibeta mwana. Buriya buhungure bwa desa tujya kurya hariya nibwo wavuga ngo mba nakwireze. Nose wowe sinakwizera, wasanga ahandi hantu ujya kurya sha, urumva? Cyangwa ufite ikigore winjiye sha. Ntasha wowe sinyankwizera, sinyankwishira Kigore makeya. n'indi mbese reka maze nkubaze, cya kigore cyari hepfo bitaga Mukamana, si wari warakinjura Sha kukisha? kigore mwana, keka nawe cyazanyanduza imitezi ntanyivamo abantu baranga Mwana, kugura. Yego mwana, ako se mwana, njye ikibazo mfite mwana, umunsi turarya gute? Turarya gute? Urabimbaza se mbere? Baba we, inzara iranyishiriza iri kunguka iteze no mu gasenda wawe karatakaye. Yesu! Kandi gatekereza ubundi turi mu bipfira, reka dupange umupangu hariya hepfo ku iseta hari agatipe kajya kazana utuntu tw'utubuto tw'imineke, amavoka, tugende turye Uzishyura, uzi ko ari ibyo mwana. Nazi kubita twice birangiye. Birangiye cyangwa bwaturusha imbaraga, bwaturusha imbaraga ubundi. Ntanadukubita twice birangiye mwana, ubundi isoko turimo turapfa. N'ubundi njye narapfuye, n'ubu nta kintu ndabira, urumva? Abagira neza akaguha, tugahita tugira icyo twaba tubyumva. Nazi ko kandi ariko mwana. Ariko mwana agenda. Buriya rero nawe wenyine ugura imbwa mwana, hari igihe ugira umugabo. Mayi, uramenye ako kantu ni kabi. Njye ndi umusega. Ahubwo mwana reka nkubwire, ahubwo ubundi reka twerekere mwana. Ahubwo se undi se batwiba iki ubundi? Batwiba imbwa se bazi? Ubu safuriya buri mwana bwabuze. Ntagende atiheshye. Ndayirya n'ibirimbana namuteye. Ndayirya byatawe. Ndapfa. Ndayirya ku rwego, ndayirya nanjye. Ndayirya we, ndayibagagura. Uradukiranye mwana, wadukiranye. Noneho nabazaniye igisukari nimero ya mbere. Iyi ntege se ngo bimeze gute we sha? Ariko ni se 100 ryonyine. 100 si 100. Ntabwo mpenda pe mu mujyi murabona 100, uzi ukuntu ari rinini mwana. Oya, iraryoshye, iraryoshye buriya. Maze muje rero, muje bayimaze izi mikino ifite Bimwe bya ngoma bibiri. Cyane, kubera nyine yari myinshi, nari nayishyize ku gakoko ari myinshi cyane yuzuye. Hari n'ikintu wowe utazi wowe rushaka. Buriya ibintu utari ukunda kureba ngo ugende mu iperereza neza uba. Urimo satani. Noneho murumva ko iryoshye, ntacyo mwashinja. Mbese sha mwana nshaka twatugiye mwana, twatugiye. Nakubwira none se munyishyire. Ahubwo se boss urangurira hera? Ariko si ibigori bigiye. Yamaye nkaruzandekwe turashize. Mani mani bose ko mugiye mutangije. Ariko ubundi ibintu uri kuvuga ubundi ni munyishe je ibintu by'imikino tubishe. Ariko se tubije ukuri, iriya mineke yabishe kuri ande kuko wayishyura kuko. Mwana mudatuma ndakara. Ariko se boss, buriya buteja bw'ubugadi urimo uragaburira abantu ubu ngubu simise ndwara ikirungurira. Ase urabye uburyo wawumiraga bwari Bya hano mu nda numva byameze muri bintu birabishe. Ari inzara, ndakubwije ukuri. Nje muratuma ndakara. Ni uko umuntu aba ashonje. Mba niko umuntu aba ashonje n'ibyatsi wabirisha kubera ubushonje. Ubu ngubu twirirwa turya ibyatsi ari uko tuba tutashonje nyine. Mayi, uramenye ako kantu ni kabi. Uzarangure neza. Mugaruke mu gishiro byanjye. Je ibintu by'imikino. Ibyo muravuga ubundi wabizi jeka ngo uzi ukuri. Murane ibyanjye ntabwo mubizi. Ibyaza by'ikiriya cyabishe kuri ande ubundi Igihe wayikura. Amafaranga 400. Nje ariko 400. Utaye amayito. Ariko 400, 400 sha na 400 naguha. 400 nazo zinyagura wowe. Manu utaye amayito. Uzi ko harimo icyaha cy'umuceri. Utamenyera. Utamenyera. Njye ntabwo natuje igihe kinini cyane utamenyera. Ariko izo ni range mwana, izo ni range rwose. Uranyishyura n'unyishyura. Ndi mumenyera. Nshaka njya kwishyura, nyishyura ibyanjye. Ikintu cyanjye Yampaye inkaruza ndekwe Muzane turashize. icyanjye. Ahubwo mwana reka nkubwire ukuri rege njyewe igahaye. Umva natwe ubundi turate ubundi bwose Oya, twumvikana. cyangwa ntabwo wacika. Twebwe n'ubundi urabona n'ubundi turabipfira n'ubundi ushaka abantu. Mushyire hano ngende nyishyura icyanjye. Tujya twishyura ubugari Ndakwica ni hahandi murangije munyishyura. Ese ubundi wakwanga kwishyura umuntu, wakwanga kwishyura Ni wowe usigaye. Wowe wakwanga Ni wowe usigaye. Uranyishyura. Oya, uranyishyura. Reka nze mburyeho noneho ndebe ibyo mukubita sha. Shyiramo imiyaga ndetse. Nze ngiye kumukorera. Uranyishyura. Ndagihombeje nanjye umva wavuze ngo ndaruhombeje pe. Se boss, washyizemo imiyaga koko urumva koko. Oya, nta miyaga mwana, ariko tuba twavutse. Basanga ngende wumakaza. Ntabwo nayiranguye se. Ako se wambaye shyiramo imiyaga rwose, shyiramo imiyaga ahubwo. Urareba naje gucururiza umugore nawe yagiye mu kandi kazi. Shyiramo imiyaga rwose, Ntabwo- shyiramo imiyaga pe. Kwanza na kano gahungu nikakwishyura kuko No, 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 no. Njye neza neza basigaye kunyishyura ni 100 ryonyine. Sha, noneho baranyica, reka njye gucuruza iri isigaye nyine nta kundi. Data. Data we, none se ibi ni ibiki ndi kubona? Satana yiriye, ibi ni ibiki? Mana yanjye, ibi bintu bibaho neza neza. Kereka agahungu kamaze kunyishyura kagahita kankata inyuma se mwana, n'ikigoro arakiriye koko neza neza. Sha, abatipe baranyenyeje nyine nta kundi, gusa nyine habura kumfata nkakavunagura nkagahekenya, ariko si ubwo ndabwira umugore ngo iki? Reka ngende nyine nta kundi, nyine njye guhinga. Ntagende atiheshye. Nkorera sub, like, share na comment maze undemere.